Inzara we. Igihe nakicariye ahangaha, inzara igiye kumena umutwe kabisa. Ugize ngo iki? Ariko ubundi n'ubundi muzungu aracyaryamye. Ahandi hari voka nibuka ko yigeze gutara. Ubu ntiyaba yarahinze iminsi 5 yose imaze mu nzura hanze? Mpimanya atarabyuka sha, ngende nyifate. Ngaho komeza uryame. Umuryamyi we, ngaho komeza uryame, nanjye aka kavoka mbanze nkakenyerere. You know what I need to tell you? Nkajyana umutima mwiza sha. About me. Kandekera. Ubwo nawe ugiye kujya muri ba bandi banduhira abandi. Iryoshye ite? Iryoshye kurusha za bombo na za shikarete n'udusupadipe birirwa bamamaza. Noneho si inzara ndamukanye, ni akaga. Ariko yavoka buriya nataze 5 yabihiye. Ayé mi tèmi. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Gute mbura avoka yanjye nayisize mu nzu? Byaba byakunda n'iyanjye gira yayitwaye. Ngegera ko numva irimo kwitonganya. Hey, Jesus. Ese wabaye iki, man? Yewe ngegera y'urusatsi we. Ese kandi? Ndashaka avoka yanjye. Ah, reka reka reka. Ugize ngo iki? Voka njye ntabwo ndi inturo. Inturo dore ninciyeho mu kanya, dore. Iyo ifite mu ntoki gutya. Arya inturo iyi. About Iyo me. ifite mu ntuza mu kanwa gutya. Ica igenda nk'umuyaga neza neza gutya. Ese mwana, ko utayihagaritse ngo nintwarire vuba? Ari kuyifata nyibaza iki n'ubundi ko zitazi uzirya wenyine. You know you can be Nari prosecuted for that. gufata rwose, ubwo niyo mpamvu rwose yaciyeho gutya iyifite. Nkavuga nti n'ubundi niyijyane, n'ubundi yari kuzashya ntumbeho. Oh my God. Rwose ntugire ngo ni n'urundi rwango. Iciye he? What? Iciye hariya dore. Yirukanka ariko nk'umurabyo. Yego. Ndagukoze gahambira. Genda kagendesha amazuru. Ndagaruka n'izi nzimaze. Genda, genda uyirebe, genda uyirebe rwose, imanutse aho ngaho ikubita ikorosi gutya, n'ubundi ntabwo kuyitangira. Zirya. You know what I need to tell you? Urayibonye sera? Oya, ndayibuze. Hey. Ubwo nyine nta kundi, man. Ubwo ngubwo irayijyanye da. Aye, nturo nari ngiye gushaka abanza ariho. Reka reka. Ugize ngo Ese unyita inturo gute, man? Inturo ari bene wanyu n'ubundi ari mwe mukunda avoka kimwe. Sha, njyewe buriya avoka nanazanga kubi. Buriya nubwo ubona unazinyima, uri Ugize kumva? ngo iki? Nubwo ubona unazinyima rwose, umenya ko n'ubundi mba nazishaka. About me. Ndazanga rwose. Uzajya uzijyana, man. Ujunditse ibiki? What? Ako nta kintu njunditse. Ugize ngo Nari no kugira twa tuntu twavuze ngo You know you can be prosecuted for nyine that. nk'iby'amarenga nyine Natujya y'ibyo. Ibyo Kanza tubireke. n'agatebe twiganire. Nta kibazo, bro. Buriya ngenda kwemera cyane. Agendesha amazuru. Oh my God. ko akavoka kawe nagakenyereyeho. Aho ubundi hari ikintu washakaga buriya yuko waza. Ubu rero mbyukanye umutima mwiza, ikibazo cyose uri bumbaze nakigusubizanye umutima mwiza kabisa. Ariko garafure, iyo umuntu apfuye ajya he? Biba byagenze ute ubundi? None se ko inzira ijyayo dore ari iya hafi, iyi ngiyi, urabishaka nawe nkwice? Yicwe na mugiga agahambirwa. Nta kubazaga gusa, ntabwo byari ibintu byo kunyereka aho babigenza. Ugize ngo iki? Ibyo rero wakabibajije abantu bakora amasanduku cyangwa abantu bakora muri morgue, uri kumva? Baba babifitemo inyungu. Gusa nkanjye urambaza ngo mbigiremo izihe nyungu? Kubera iki se? Ngo kubera iki? None buriya wibwira yuko abantu bakora muri morgue cyangwa abakora amasanduku, iyo umuntu adapfuye baba badahomba? Bumva buriya bahomba. Buriya buri joro baba basenga. Umuntu ukora amasanduku agasenga ati: "Mana, dore ngiye kuryama, bose, abantu bose barare bapfuye, hasigare papa na mama cyangwa se n'umugore wanjye n'abana, kugira ngo ejo azabone akazi." None wowe uri muri hehehehe. Nese iryo ryari isengesho ryari igisingizo cya Nyabingi na Dagoni? Cyokoza muri imbwa. Ngo turi imbwa bande? We nawe kwamamariza. Gusa ubwo ngubwo ndabamamarije, mbamamarije ntese? Utabamamarije ni hehe se? Noneho mbamamarije ni hehe? Ngiye nkorana nabo. Mfasha, ariko urabatangaje. Ugize ngo iki? Ng'amasengesho yabo urayazi, ibyivugo byabo urabizi, yewe banza uzi naho bayakorera. Bwakore mu kanwa k'inzoka nijoro ugiye kwiba ibiryo wayobyaho isafuriya iri wa muginga we. Navuga ngo we n'abakora isanduka muri. Reka nkubwire nyankara gato, urongera kunyita imbwa urahita wungura abakora amasanduku. Kuko bavuga ibigoramye imihoro ikarakara, ubwo mbeshye ni abantu bose bapfuye, ayo masanduka bayagurisha. Oh, no. Ariko wa mungane nahereye mvugana nawe, nta n'ikintu kizima wigeze umbwira. Nese ko ugiye, hari ikindi kibazo nendaga kukubaza. Kabaze so na sekuru, nyogokuru na nyoko, igisakuzo kibona nijoro. Icyo kibazo gisigaye jya kukibaza Google.